tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva ye tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe uko kwikunda wowe ubwawe byubaka icyizere muri wowe. Ikiganiro giteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Nyagasani, tugushimiye impamvu nziza y'ubuzima uduha. Nyagasani, tugushimiye impano nziza y'ubuzima uduha, ukaturinda, warakoze. Turagusaba kumenya agaciro dufite no kubaha ubuzima bwacu, cyane cyane twita ku mibiri yacu, ubidushoboze. Tubyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Urugo, urugo, urugo rurimo Yesu. Rugira urugo, none kwihanganirana. Amahoro kajuru, agataha muriko. Nawe utifuza kugira urugo rurangwa n'ubumva neza. Baratura kwiragije. Hari umuhungu wari ufite kwiheba kuko abona atameze kimwe n'abandi bahungu b'inshuti ze, kuko bakundanaga n'abakobwa akabona barishimye baraseka nabo akabona bameze neza, ariko akumva we afite ikibazo kuko nta mukobwa w'inshuti yagiraga ngo yewe nta n'uwamurebaga cyangwa ngo amwiteho ngo abe yakwicarana nawe, abe yaganira nawe, abe yagendana nawe. Noneho umunsi umwe imwe mu nshuti ye imwereka umukobwa umwe ngo bajye gusangira ibiryo muri resitora. Byamuteye ubwoba ho gato, yibaza icyo aza kuvugana n'uwo mukobwa, yibaza uko aza kwitwara, kandi koko ahageze ntabwo byagenze neza cyane. Amagambo yarayabuze, abura uko yifata, gahunda yo kurya siwe warose irangira, ariko irangira atishimye ndetse na wa mukobwa atishimye. Iyi myitwarire ye rero yo kumva ko nta kintu cyiza cyamuvaho yagiye imuteza kutagira inshuti, ndetse imibanire ye n'abandi ikomeza kujya igenda nabi. Na nyuma yaho yongeye kubona undi mukobwa nawe yabonaga ko asa nk'uwo yishimiye. Uwo mukobwa aramusaba ngo aze kumuhamagara nimugoroba baganire kuri telefoni, ariko umuhungu yajya guhamagara akumva ubwoba buramwishe, akumva ntazi icyo aza kuvuga, akibwira ati reka ntegereze isaha imwe ndaba mbonye icyo kuvuga. Isaha imwe igashira, amasaha abiri agashira, amasaha akaba atatu bugacya adahamagaye. Niyongera no guhamagara aho yongeye guhurira na wa mukobwa ati kutampamagaye, undi ati nagize akazi kenshi mbura uko mbigenza. Umukobwa ati nabonye kudashaka ugutesha umwanya ubwo ntuzigera umpamagara, umubano nawo uhagarara utyo. Abakobwa bose bagerageje gushaka kugirana umubano nawe ntibyigeze bikunda, byarangiraga akenshi bitanatangiye. Ibi rero byatumye akomeza kwibaza niba ateye nk'abandi, niba se adafite igikundiro. Ibi byabaye kuri uyu muhungu rero bijya biba no ku bahungu n'abakobwa batandukanye. Igihe cyose umuntu atarahindura imitekerereze ye kuri we nta kintu ageraho. Usanga n'amahitamo ye agira ikibazo gikomeye, agatinda guhitamo cyangwa akabura amahitamo. Iyo bimeze gutyo rero usanga kenshi ari abandi baguhitiramo, kandi iyo uhitiwemo n'abandi ntabwo ugira guhitamo kwiza, kuko imiterere y'abaguhitiramo ibitandukanye n'iyawe.
usanga rero iyo uhitiwemo n'abandi bigutera kutazanezerwa mu mahitamo bagukoreye. Iyo rero wiyumvisha ko ntacyo ushoboye ugategereza ko byose ubikorerwa n'abandi, usanga uhura n'ihohoterwa, kuko usanga utagaragaza uko wumva ibintu buri gihe ukajya ukora uko abandi babyumva. Niyo waba utabyemera kuko utashoboye kubigaragaza, ukabikora ubabaye, bikagutera kugira agahinda. Kugira ngo uhitemo inshuti, ni ingenzi kubanza kwibona nk'uw'agaciro wowe ubwawe. Igihe utaribona ko uri mwiza, uri ingenzi, bizakugora kubasha kugira ubucuti n'abahungu cyangwa n'abakobwa. Uburyo twibona ubwacu niwo musingi uyobora amahitamo yacu mu bijyanye n'urukundo, mu bijyanye n'ibyo twemera, mu bijyanye n'agaciro duha ikintu. Uburyo twibona ntabwo bivuze ko ariko tuba turi, ahubwo 90% by'uko turi ni uburyo dutekereza ko abandi batubona. Mu yandi magambo, ni nk'aho twemerera abandi ko aribo bagena uko turi. Akenshi rero uko dutekereza uko abandi batubona sihame ko ariko tuba turi koko. Birashoboka ko ushobora gukundwa n'ababyeyi n'inshuti ariko wowe ntiwikundi. Ushobora kuba uzwiho n'abandi ko uri umuntu ukora cyane, ariko wowe wakwireba ukaba wumva ntacyo ushoboye. Gutsinda mu maso y'abandi ntabwo ari byo bisobanuye ko nawe ubwawe wumva koko ufite agaciro. Uko twibona rero bigizwe n'ibintu navuga bine by'ingenzi. Icya mbere ni ubuzima twabayemo ahashize, icya kabiri ni imibanire yacu n'abandi, icya gatatu gutsinda kwacu cyangwa gutsindwa kwacu, icya kane ni uko dutekereza ko abandi batubona. Icyo usabwa wowe musore cyangwa nkurikiye ni uko ugomba kwigirira icyizere. Kubera impinduka wagiye uhura nazo winjiye mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, zaba izo ku mubiri cyangwa no mu ntekerezo n'imisemburo igenda ihindagurika, izi mpinduka wagize mu mibanire n'abo mudahuje igitsina, ubucuti wagiye ugirana n'abantu batandukanye, impinduka wagize mu mibanire n'urungano, impinduka mu mibanire n'ababyeyi cyangwa n'abakurera, izo mpinduka zose nyinshi nizo zigusiga ziguhaye uwuriwe, zigasiga zikubatsemo icyizere muri wowe. Abinjira mu cyiciro cy'ubugimbi n'ubwangavu hakiri kare bakinjiramo ku myaka nka 13 kugeza kuri 15 abahungu, ariko abakobwa bakinjiyemo kare, ni ukuvuga ku myaka 11, 12, 13. Ubushakashatsi buvuga ko igihe kigoye cyane mu myaka y'ubugimbi ari imyaka 3 ya mbere ugitangira kwinjira muri icyo cyiciro. Iki gihe gikomera kuko ari n'igihe umuntu aba ari kurwana no gushidikanya no kumva yisuzuguye. Aba yisuzuguye yibaza niba urungano rumwemera, abashidikanya yibaza niba akwiye kuba mu rungano. Niyo mpamvu yagize ibyago gato groupe cyangwa itsinda ry'urungano hakabamo utamwemera, bimugiraho ingaruka ikomeye cyane kandi bigafata intera ikomeye muri we, kuko kwa gushidikanya kwe na kwa kumva yisuzuguye kuba kubonye ikimenyetso simusiga ko ari ukuri, bigatuma yitera icyizere. Kuba utagira inshuti nk'abandi, kuba udasohoka ngo utembere nk'abandi, kuba wazana ibiheri mu maso, kuba wasekwa n'urungano, kuba utatumiwe mu gikorwa runaka cyateguwe n'urungano, ibyo byose bifata umwanya ukomeye mu mibereho y'uru rubyiruko. Iki cyiciro cy'urubyiruko kandi gikunda kugira amahane, kwihangana ntigukunda kuba kwinshi cyane hagati yarwo. Iyo rero hari igikoze ku cyizere gishobora gutakara, kukigarura bikaba ikibazo. Mujye mubona rwose umwana urangiza amashuri abanza yari umuhanga, ari umwana wishimye, usabana na bose, ariko yagira mu yisumbuye muri ya myaka twavuze 13, 14, 15 ugasanga yarahindutse cyane, ntawahuriye na wa wundi wa kera, ababazwa no kuba yaravutse, ababazwa nuko ateye, ababazwa nuko abandi batamukunda, mbese yaritereye icyizere. Niyo mpamvu urubyiruko ruri muri ino myaka rukeneye wowe mubyeyi cyangwa wowe murezi kugira ngo urwiteho by'umwihariko, utangire kubaka icyizere muri uyu mwana kuko aba afite gushidikanya kwinshi ku bijyanye nawe ubwe. Nakwibutsa ko kandi muri iki kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu ariho uriwe cyangwa icyo nakwita identite ifata umurongo. Abarenze iki kigero cyangwa iki cyiciro bageze
mu myaka 18, 19, 20 usanga bo rwose kizere muri bo cyaramaze kwiyubaka ku buryo ingorane yahura nazo zose zidapfa kumugiraho ingaruka nyinshi, ndetse nuko abandi bamubona bikaba bimaze gufata umurongo udahindagurika. Kandi ibuka ko uko wumva abandi bakubona iyo bihura nuko nawe wibona cyangwa byenda guhura, biroroha kubihuza neza bikagufasha noneho kumva koko uko wiyumva wibona ni nako n'abandi bakubona, bigaha umurongo mwiza uwuriwe. Hari umugabo witwa James yari umwarimu mu ishuri rimwe, hakaba umukobwa wigaga kuri iryo shuri witwaga Juliana wari ufite imyaka 13, yari munini abantu bose bakajya bakunda kumuvugaho no kumunegura kubera bwa bunini bwe. Uwo bahuye wese aho kumuhamagara izina rye akavuga ati wowe munini, abanyeshuri batinya munini n'andi mazina atari meza ashingiye ku biro yagaragazaga. Umunsi umwe umwarimu mugenzi we ahamagara Juliana ari kumwe na James, ariko abageze imbere uwo mwarimu amubaza ibyo yashakaga kumubaza, arangije ati ariko uzagabanya ibiryo kuko birakwishe. James ahita amusubiza mu cyaha aramubwira ati oya rata, abana bakeneye kurya ngo bakure, nawe wirire kugira ngo ukure neza, kandi ntacyo ubunini bwawe butwaye kuko uri mwiza gutyo umeze, uko uzagenda ukura bizagenda bishira. Juliana arita mu gutwi baraseka aramushimira, arangije arigendera. Byaje kumunanira kuguma kuri icyo kigo, akivaho ajya kwiga handi. Nyuma y'imyaka 10 ngo Juliana yagarutse kuri icyo kigo aje gushakisha wa mwarimu James, abaririza aho asengera barahamurangira. Noneho Juliana afata icyemezo cyo kujya asengera mu itorero rimwe na James, abo umukristo ukomeye, ndetse aza kujya no muri korali abo muririmbyi ukomeye. Abantu benshi bakundaga kuko yaririmbaga neza cyane. Umunsi umwe amateraniro arangiye, James abaza Juliana ati namenye ko waje gushakisha aho usengera uciye ku ishuri, kuki wategereje imyaka 10 yose mushakishe? Ngo Juliana yaramwitegereje akanya gato aramubwira ati cya gihe kera mfite imyaka 13 ni wowe muntu wenyine mu buzima bwanjye wambwiye amagambo antera ibyiringiro mu bijyanye n'ubunini bwanjye, ukambwira ko ntacyo bitwaye ko ndi mwiza. Byatumye mbona ko umpaye agaciro muze nifuza kumenya itorero usengeramo ngo ndijemo, kuko numvaga nkeneye kumenya Imana yawe usenga ituma ukunda umuntu abandi babona ko ari mubi. Niyo mpamvu rero kubakamo icyizere abana bacu ari ingenzi, kuko uko tubabwira defo cyangwa ibitagenda byabo bishobora guhindura imitekerereze yabo bikanagira ingaruka zikomeye ku mibereho yabo, atari yako kanya ahubwo ni igihe kizaza. Nidutangira kubatesha agaciro kubera uko bitwara, uko bakora, tukabavanaho ubumuntu, tukabahindura ibintu bari muri kiriya kigero barimo kurwana n'intambara z'imisemburo itandukanye mu buzima bwabo, bishobora kuzabagiraho ingaruka zikomeye mu bigendanye no kwiyubakamo icyizere ndetse nabo ari bo. Ese kwiyubakamo icyizere ni iki? Ubusobanuro bwinshi bushobora gutangwa mu kwigirira icyizere, ariko icy'ingenzi kimwe gusa navuga ni uburyo wiyakira kandi wishimira wowe ubwawe. Kwikunda nk'umuntu, nk'ikiremwa gifite agaciro, ibyo bituma wigiramo icyizere, bityo ukaba wabasha no kwizera abandi kandi ukumva ko ari abagaciro, bigatuma ukora ibikorwa bitandukanye mu buzima bwa buri munsi uko bikwiye. Ndetse kubera kwa kwizera wifitiye muri wowe bituma ubwenge butekereza neza, ukaba umuhanga mu byo wiga no gufata ibyemezo bikakorohera, ukagera ku ntego wiyemeje ku buryo bworoshye. Igihe wiyumva ko ufite agaciro, ukumva ko n'abandi ari abagaciro, birakorohera no gutangira ubucuti kandi ukabujyamo neza wubaha uwo muri kumwe mu bucuti bwanyu. Kwigirira icyizere ni ishingiro ry'amarangamutima yawe n'ubuzima bwo mu mutwe wawe. Iyo wifitiye icyizere uba wubatse intangiriro y'urugendo rw'ubukure bwawe ikomeye, kuko bigufasha gukemura ibibazo uhura nabyo mu buzima bwa buri munsi muri iki gihe. Ariko iyo utifitiye icyizere ntabwo ushobora kuyobora ubuzima bwawe, kuko amarangamutima yawe ntaba ari hamwe,
ntiwizera ibyo umutima wawe ureba cyangwa wumva. Ikibazo gikomeye umuhungu n'umukobwa bashaka kwinjira mu bucuti bagomba kwibaza ni iki: ese icyizere cyanjye kimeze gite? Nifitiye icyizere mu kuruhe rugero cyangwa kuruhe rwego? Niba mutizeye neza, imibanire cyangwa ubucuti bwanyu buzajya buhoramo ibibazo, kandi ntaho buzagira, buzarangira mutandukanye nta n'umusaruro mubukuyemo uretse agahinda, amarira n'ibikomere. Ese icyizere gituruka he? Icyizere kirubakwa, ntabwo kivukanwa, kandi gitangira kubakwa umuntu akiri muto. Igihe ababyeyi bagaragariza umwana urukundo kandi bakamuha agaciro, ibyo bikaba igihe kirunaka kirekire, ni ukuvuga imyaka 5 ya mbere y'ubuzima bw'umwana. Iyo niyo myaka ikomeye umwana afatiramo umusingi wo kubaka icyizere. Umwana akumva ko akunzwe kandi ari uw'agaciro mu maso y'ababyeyi be. Ariko igihe umwana ahora abwirwa ko ntacyo ashoboye, ntacyo amaze, nta gaciro afite, bimara igihe bikaba ubuzima bwe bwa buri munsi, akumva ko koko ariko ari. Niyo mpamvu kutabona akanya kw'ababyeyi bo muri iyi minsi ngo bahe agaciro abana babo kandi babereke urukundo, babubakemo icyizere, ari ingorane ikomeye cyane abana bacu bari guhura nayo, kandi izabakurikirana no mu buzima bw'ubugimbi n'ubwangavu bwabo, bikazagira n'ingaruka ku mahitamo yabo yo mu buzima bw'ahazaza barabaye bakuru. Abana bafite ababyeyi bafite ibibazo nk'abafite ababyeyi babaswe n'inzoga, ababyeyi batoteza abana yaba ku buryo bw'umubiri, ndavuga ababakubita, yaba ku buryo bw'intekerezo, ni ukuvuga abababwira amagambo mabi abatesha agaciro, cyangwa abahohoterwa ku bijyanye no gukoreshwa imibonano mpuzabitsina, ababyeyi batita ku bana babo, babandi nakwita batereriyo batamenya ubuzima bw'abana babo uko buhagaze, abo bana bose bafite ababyeyi bafite iyo myitwarire bafite ingorane zihariye zo kutazabasha kubaka icyizere muri bo uko bikwiye. Kandi hari nubwo sosiyete ishobora gutuma abana batigirira icyizere iyo hahembwa abana b'abahanga gusa, hakitabwaho abana bagaragara mu bikorwa runaka ko bari mu ruhembe rw'imbere, bitera akanyabugabo abo nyine bari imbere, bigafasha n'ababari inyuma gukora iyo bwabaga ngo bagere ku rugero rwiza. Ariko babandi bari inyuma usanga batitabwaho, nabo bakumva ko ntacyo bakora, nta mbaraga bashyiramo, ugasanga biyumva ubwabo ko ntacyo bamaze, bakagira ikibazo cyo kwisuzugura. Buri wese rero agomba kwibwira ko ari uw'agaciro, ko atari we muntu wa nyuma utsindwa muri byose, cyangwa wumva ko atagaragara neza. Uko umuntu agaragara ni ikintu gifite uruhare rukomeye mu buryo bwo kubaka icyizere. Ubu aho isi itugejeje, uko umuntu agaragara biri gufata intera ikomeye mu buryo bwo kwiyubakamo icyizere. Ubushakashatsi ku bijyanye n'imitekerereze bwerekanye ko 60% icyizere cyabo gishingira ku buryo umubiri wabo ugaragara. Niyo mpamvu nk'abakinnyi b'amafilime, abanyamuzika bahitwamo hakurikije uko bagaragara ku mubiri wabo, ibyo bigatuma urubyiruko rwinshi rufatira icyitegererezo kuri abo bantu nk'aho ari rwo rugero, rugasanga baritera icyizere kuko bigereranya kuri abo bantu. Abakobwa 2000 bari hagati y'imyaka 11 na 18 babajijwe icyo bifuza kuba bahindura kuri bo bibaye bishoboka. Abakobwa 2200 bose basubije ko bikunze bahindura uko bagaragara, physical appearance. Abo bakobwa kandi cyane cyane ku isura yabo n'uruhu rwabo, abenshi bifuzaga guhindura uburebure bwabo, ibiro byabo cyangwa umubyibuho wabo, ubunini bw'amaguru yabo n'amaboko yabo. Naho abahungu usanga hari abahangayikishwa cyane n'uko bagaragara kuba bafite ibigango ari barebare. Hari umugabo umwe mugufi ngo nyina kera yakundaga kumubwira ngo urabona nzajya nkubona gute igihe uzajya uba uri mu bantu benshi, ngo kerekana uzajya ushaka igiti ukurira nka Zakayo. Uwo mugabo ngo ayo magambo ayibuka mu mutwe we nk'ayavuzwe ejo, kuko ntajya ayibagirwa, kandi hashize imyaka 30 nyina ayamubwiye. Murumva rero ko uko bagaragara bifite intera ikomeye mu kubaka icyizere mu bana.
Imyambaro urubyiruko rwambara usanga nayo ishobora kugira uruhare muri kwa kwiremamo ikizere, kuko akenshi uzasanga urubyiruko hari igihe rwitabaza imyambaro mu rwongera uburyo rugaragara. Abifitemo ikizere gike uzasanga kubera gushaka kugendera kuri bagenzi babo, bashaka kugerageza ku bijyanye n'imyambaro ngo bisanishe nabo, barebe ko byabongerera icyizere, kabone nubwo iyo myambaro yaba itajyanye n'imyumvire yabo. Ubwo bushakashatsi bwasoje buvuga ko uko umuntu agaragara bifite uruhare cyane mu kubaka icyizere mu muntu. Iyo wiyakiriye ukuri bikubakamo icyizere ku buryo bworoshye, ariko iyo utiyakira ukuri ugashaka kwigereranya n'abandi usanga witakariza icyizere. Kutigirira icyizere rero ntabwo bihagararira aho gusa, ahubwo bigira n'ingaruka mu mahitamo yawe n'imibanire y'inshuti zawe. Kutigirira icyizere bigabanya ubushobozi bwawe bwo gukunda no kwizera abandi. Biroroshye, ntushobora gukunda abandi igihe nawe ubwawe wumva utikunze. Iyo wifitemo icyizere nibwo ugira n'ubushobozi bwo gukunda abandi. Urugero rwawe rw'icyizere wifitemo ni rwo rugero rw'ubushobozi bwo gukunda abandi uzagira. Nubwo ibi bitagaragara mu gihe umuntu agitangira ubucuti, ariko bigira ingaruka cyane igihe umuntu akeneye gukomeza bwa bucuti. Hari umukobwa watangaga ubuhamya ko kera ageze ku myaka 15-16 atikundaga cyane, ku buryo umuhungu wamusabaga kuryamana nawe atamwangiraga. Ariko aho amariye gufata icyemezo cyo kwikunda no guha agaciro umubiri we, yahise abizibukira, ku buryo bamusabaga wese ubucuti iyo yazanaga icyo gukora imibonano mpuzabitsina bahitaga bashwana, akamusezerera ati iyo ubu nkunda nkuko wikunda ntabwo watekereza kumpemukira ushaka kunyangiza no gukinisha umubiri wanjye. Niyo mpamvu rero iyo wikunda ugaha agaciro umubiri wawe wifitiye icyizere, ntabwo abantu bakinisha umubiri wawe uko babonye. Na bya bindi urubyiruko rujya rukoresha ngo nutemera ko turyamana turangana ntibigutere ubwoba ngo uhite wemera kuryamana kugira ngo udatakaza inshuti yawe, ahubwo kubera ko cya cyizere wiyubatsemo wowe ubwawe ugifite uramusezerera kandi ugasigara ntacyubaye. Yego urababara kuko mutandukanye akanya gato, kandi ukaba ufite amahirwe yo kuzashaka inshuti nziza udasigaranye n'igikomere ku mutima, kuko kwa kubabara kumara igihe kugashira, kuko utangira guha ubusobanuro ubwenge bwawe ko umuntu nta rukundo rw'ukuri yari afite, ko ahubwo Imana igukoreye neza ikweretse uwo muntu uwo ari we. Ibyo bigatuma rero bigabanya uburemere bwo gutandukana nawe kuri wowe, ntibikugireho n'ingaruka. Utifitemo icyizere kuko iwabo, ndavuga ababyeyi batakimwubatsemo cyangwa abamureraga batakimwubatsemo, usanga agira cyane ingorane zo guhitamo umuntu nawe utamuha agaciro umuca intege, kuko aba yaramenyereye uko yafatwaga n'ababyeyi ko ntacyo amaze nta gaciro, bityo n'uwo bagiye kuba inshuti umweretse gato ikitwa urukundo agahita amwirundumuriramo, ku buryo niyo yashatse gukinisha umubiri we bimworohera, kuko ntaba yarigishijwe kwikunda no kwigirira icyizere. Iyo utiyizeye rero bituma iyo ugiranye ubucuti n'umuntu kuko utaba wizeye ko ubucuti bwanyu bwakomera, usanga ushaka intwaro yo kwifashisha kugira ngo wereke uwo muri kumwe ko umwizeye. Intwaro ikunda kwifashishwa rero akenshi ni igitsina, kuko utizeye ukeka ko niwemera kujya ukora imibonano nabo muba muri inshuti bizatuma uzagumana nabo, noneho bakabona ko uri umuntu muzima, cyangwa se babana bihebye wumva ko ntawe ubakunda, wumva nta gaciro bafite, usanga bifashisha igitsina kugira ngo babone uko bashobora kubana na bagenzi babo. Umukobwa wumva ari wenyine, wumva adafite igikundiro, yumva nta kintu ashobora guha umuhungu, cyangwa umuhungu nta kindi kintu yamuca, agahitamo gukoresha iyo ntwaro, kuko yumva ko niyemera ko umubiri we ukinishwa ukubonye bizatuma uwo muhungu bari mu bucuti atamutakaza amugumana. Ndakumenyesha ko umukobwa wese wumva ko gukora imibonano mpuzabitsina byerekana ko umuntu ajijutse, azi ibigezweho, ko yakuze, uwo aha agaciro gake cyane ubuzima bwe, uwo ntazi uwo ari we. Ugitekereza gutyo ntiyizeye, ntazi urukundo icyo ari cyo, ntazi uwo ari we mu maso y'Imana. N'umuhungu wizera ko kugira ngo yerekane ko ari umugabo, ari umuntu usobanutse, akagenda akundana n'abakobwa batandukanye kandi bose aryamana nabo,
kugira ngo yiyemere uwo nta kizere yifitemo arimo aragerageza gukerekanira mu kuryamana n'abakobwa ngo abemeze kuko we atiyemera uwo nawe ntaza agaciro ke mu maso y'Imana. Gusuzugura itegeko ry'Imana rivuga ngo ntugasambane ugahitamo gusambana ubutangiye kwica cya kizere wari wifitiye muri wowe no mu maso y'Imana n'ayabandi. Abantu batarashaka gukora imibonano bifite izina byitwa gusambana ni icyaha, nta munezero bitanga, bitera ibikomere by'umutima kandi bikica isano umuntu afitanye n'Imana. Mu gihe imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye ari impano nziza Imana yageneye umugore n'umugabo bahisemo kuba umwe, bafitanye urukundo nyarukundo n'icyerekezo kimwe, kuko biba uburyo bwo gukomeza imirunga y'urukundo rwabo. Imana yashyizeho gahunda nziza imaze kurema umuntu, imushyiriraho amategeko azakurikiza, ariko Satani ahora ashaka guhindura gahunda y'Imana no gutesha umuntu umunezero Imana yari yamugeneye. Niyo mpamvu ubu yibasiye urubyiruko arwumvisha ko gukora imibonano mbere yo kubana atari ubusambana, atari icyaha, ahubwo ari kugaragarizanya urukundo. Akabibagiza ko ahubwo ari ukwitesha agaciro no kwica amarangamutima yawe y'urukundo nyarwo rwo mu gihe kiri imbere. Ukazabaho ubabaye, bikazasenya umuryango uzashinga, bityo intego ye akaba ayigezeho. Mucyo rero twe gukomeza uburyo bwo gukomeza kutwicira imiryango. Mukobwa, muhungu, wibuke ko uri uw'agaciro imbere y'Imana, ukunde kandi wubahe umubiri wawe. Usenga mu rugo n'inkore ikomeye cyane niyo yonyine buri mbaraga z'umunsi igahuza urwo rugo n'umuryango w'ijuru bagasabana bakanezerwa mu mahoro n'urukundo maraturakwiragije kumva zacu ngwino utahe urukundo amahoro n'umutekano reba nawe abana bawe barutangiye uyu munsi bahindurika maze byiza babe urugero rwiza. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha. Wari kumwe na Gata Ruhangara. Dusenge. Data wera, urakoze ku mugambi mwiza waremeye umuntu ngo abihanezerewe. Nubwo Satani yaje gutandukanya isano yacu n'Imana, hashimwe Kristo we waducunguye akongera kutwungana se. Turagusaba Data imbaraga ya Mwuka wera ngo dukomeze kugendera mu bushake bwawe, duha agaciro icyo wadukoreye kandi dukomeza kubaha imibiri yacu nk'insengero zikwiriye guturwamo na Mwuka akaba ariwe utuyobora. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva rero. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4.